Ayayayayayay, umva, urupfu rwacu ni umunyenga, ariko kugendana nawe ni agahinda. Si uko iki gipangu ndakirirwamo njyenyine pe. Sunda wahamagara chéri wanjye ashaka aza kunyisurira. Aze muhamagare da. Ase chéri, wowe ngo vipi man? Igihe cyose utansura, ariko mana se wajya ureka? Nyine nta birenze, nimba ufite gahunda wowe ngwino usure. Ndashaka nyine suzi icyo gipangu cyanjye mperutse kugura ejo bundi hano munuze. Urashize noneho. Dore hariya ntuzi ukinjira muri Nyabugogo, hari ahantu ruguru y'umuhanda nyine urahita ukibona. Ntari wenda ndanahahagarara, ntari buzo nsange. Ntari wowe, ntari ahantu hagoranye hahari, urumva ni ahantu hageze hagorana, ndakurangira neza fresh. Sha ndagutegereje nyine, shakira vuba rwose, narwaye ndukowe, ndagutegereje chéri, sha tebuka pe, ndahategerereza paka nyine uje, nareba utaza kuyoba. Chéri, ewa ndabona uhageze, yako mwana. Chéri, ewa ndabona ukeye pe. Twinjire ahubwo twigendere, chéri. Tugende. Tugende. Tubinoze vuba vuba hakiri na kare. Twumve ubwombo yubahwe. Cyane gahunda, reka dukingeho hatagira umuntu. Kampamagara wa mukobwa, ariko mwana anaza ambwiremo, ndabona igitondo cyabyutse neza ni bwabo. Akazi kagenze neza noneho. Uzashaka undi munsi uze. Nta kibazo, wabikoze neza. Allo, none se noneho uherereye umukobwa? Hey, mu rugo? Sha ndumva ukiri kure disi. None se wanguyeho man n'iki tugaciringa, ko numva nkukeneye ni? N'ubundi ndabona mu rugo hari akantu n'iki, ndabizi kandi ntabwo wagota. Hari akantu karaye, tebuka nyine ungwiremo ni bwa buhe man. Jesus is Lord. Yo, wari umeze ute? Chéri, wari umeze ute? None unyirengagiza ni iki? Nari ndyamye, nari naraye bwa nandi. Urashize noneho. Numvaga ndi bubyuke nko mu saa 8. Gusa nyine nta kundi nyine, ndemera umunsi twigendere tugende mu nzu sha. Umunsi sha ni bwa buhe. Sha. Chéri, ndagiye Muri rero. iriya minsi uko wari umeze Sha, siko akazi ukimeze. wagakoze fresh. You will move out of this house. Sha, nk'ubu cyagarutse nkongera nkanyibira. Ako sha nari. Ya bro. Meze ma. Vipi se? Ndakubona. Ya, nanjye ndakubona sha, nanjye sha mba naje kugusura n'iki, mu byaro biba byanga, batereka nze gusura iniga n'iki. Sha njyewe se man, ko nahuye n'ikibazo man, nubwo ubona mba ndimo ndijijisha nseka? You will move out of this house. Uriya ni nacyo kibazo mba mfite cya da. Wowe sha, wowe ufite ikibazo cy'igikari, ni nanjye usa ngo ni igikari. Nenda nakabaye mfite agahenge, nanakimuka nkajya mu kindi, ariko mperutse guhura n'indaya, ibintu yankoreye. Indaya? Ujye mu bapasiteri nkanjye nkabikubwira, sinabikubwiraga bapasiteri. None se njyewe nabikoze nzi yuko nenda turakoresha agakingirizo, umukobwa mbera ibamba ngo ntabwo nabikoze mfite agakingirizo. Ndavuga ati reka ngezemo gakeya, nkuhitamo ngo kabiri gusa. Tekereza, ariko gusenga ari ibya mbere mu buzima. None se ubu ngubu aho kungira inama ahubwo wowe uri kunseka? Nyine inama nakugira, yoboka Imana, yoboka Imana usenge, uburayi bukurebe kutabaho neza. Uburayi. Twebwe ureba ukuntu noshye. Ariko mubwiza ukuri, shara umukobwa yari ameze neza na kandi no mu cyaro yarabamo, yabagamo. Kamuwese turi ibyaro byose, umukobwa mwiza ubundi nujya umureba ujya umubonamo nyakatsi, kuko abeza nibo baba barashize. Noneho reka mukurangire nenda ku buryo nenda nawe uzamwirinda, numuzabikorana. Oya, njye nta nubwo nahura nawe, njye se ko ndi umurokore babizi abizi yuko ndi intangarugero mu mujyi no mu cyaro hose hahandi twavuye, urumva uzasanga niyo ndi umukiranutsi. Ahubwo yoboka Imana, naho guhura n'umukobwa wo ngo ntabwo nahura nawe. Uyoboka Imana wo Njyewe nzayiyoboka. nzashaka. Nzayiyoboka birumvikana, ariko njyewe reka nkubwire, njyewe nkubwire icyashitaje nawe kitazagushitaza, mwene data, urumva? Ariko Ntabwo njye kwibuka disi. Urimo uraseka, urimo Kuko uraseka. ukuntu umubwira ngo wabere umukobwa we naramuteye yanze kujya numva. Ndimo ndajya kunyara bikanga, nkagira iki bikanga, ibiro byanjye birimo biragabanyuka mbwira. Ariko reka nkubwire, ntabwo uzi agakobwa kabaga mu cyaro karekare kananutse k'inzobe gafite ubusatsi bumeze gutya. K'inzobe? Inzobe. Kari gateye ruguru Ako y'umuhanda. ngako niko niko Kari gaturanye na kamemukiye. Rafiki, Rafiki. Niko Rafiki. kamemukiye. Rafiki hariya. Rafiki ko wari umeze kera ntabwo ariko kimeze, usigaye ukeye. Kazakangure neza N'amazi rwose sawa, asigaye nyine aza nawe ku gihe. utaha. Uzatebuke. Jesus is love. Oya, ntugire ikibazo, nenda ngiye kuba naranduye. Nenda igihe cyanjye nicyo kigiye kugera kugira ngo mve, ariko nyine wowe nk'umuntu usize mu giturage tuziranye, twakuranye, twaniganye, wowe nenda uzasigara unsabira cyangwa ugira n'abandi inama kugira ngo batazajya bajya muri biriya bishuko by'ubusambanyi. Ntabwo se kibabaje, muri iriya minsi yashize yaraje mu cyaro, aje kunsura, ankoresha ibyaha nk'ibyo, none uriya wabona narabaye. Ayayayayayay, kumbi umva, urupfu rwa benshi ni umunyenga, ariko kugendana nawe ni agahinda, ni agahinda. Uburyo wankabyagaho ngiki, ahubwo reka nkwereke, tuve mu magambo tugire dushyire mu bikorwa, urumva? Tuye gushaka iriya ndaya yabiduteye, noneho tuyisubireho tunayemeze, noneho turi uwa babiri. None ugende. Aho ituye si arubwo yimutse? Ntabwo yimutse, ntanamuhamagara. Tugende, tugende, tujyeyo, tujyeyo. Photo, no be juju be that. Ndamukora. Yewe, noneho nta bintu by'agahenge, ndamukora, tugende, tugende. Byihorere. Oya, komanga, komanga, ndamushaka. Mushuti. Oya, nakingure mushuti, biki, nakingure vava, kingura.